abakunzi ba PFC kuri stade ya Kigali ya Mirambo bifata amapfubyi bazi ko igikombe gishobora kujya mu maboko ya mukeba wabo Kiyovu Sport. Kiyovu! Ibyishimo by'abakunzi ba Kiyovu Sport ntibyatinze uko Mugisha Gilbert yahise ahumuriza abakunzi ba PFC bagasubiza agatima impembero nyuma yo gutsinda igitego. Igitego yatsinze ku ishoti rikomeye cyane umuzamu Bakame ntiyamenya aho ishoti rinyuze. Benshi bumvaga ko ubwo APRFC ibonye igitego cyo gufungura amazamu birangiye gusa Kiyovu Sport yo yacitse imbaraga zo gushaka ikindi gitego ivuga iti wenda na wamenya ikipe ya Police Football Club yaza kwihagararaho byibuze ikabona igitego cyo kwishyura ibifashijwemo na Emmanuel Arnold Okwi itsinda igitego cya kabiri agapira igasigira ikipe ya Police Football Club nayo itabashije kwihagararaho kuko Mugisha Gilbert yahise yongera arabazunga abatsinda igitego cya kabiri kinashimangira intsinzi y'ikipe ya PFC. De banda barapfuye filime yizinguko ari ibitego bibiri bya PFC ku busa bwa Police Football Club inakimuhanga naho byarangiye ari ibitego bibiri bya Kiyovu Sport ku busa bwa Marine FC. Ibitego bitagize icyo bimarira ikipe ya Kiyovu Sport. Mugisha Gilbert watsinze ibitego bibiri byose byahesheje igikombe cya shampiyona ikipe ya PFC nyuma y'umukino yemeje ko bari barangajwe imbere n'ijambo ry'Imana rigaragara muri Luka igice cya mbere umurongo wa 37 rivuga riti kuko ari na jambo Imana ivuga ngo rihere byagaragaraga ku myambaro bari bambaye nyuma yo gutwara iki gikombe. Umurongo ni groupe dusengana twari twateranye umuntu aduha ijambo nyine tubasha kuba twakora ama t-shirt dushyiraho rino jambo. Imana niyo yonyine yadushoje kuri uyu munsi tukaba tubashije gutwara igikombe kuko n'ubundi turi ekipa itwara igikombe. Wayigitse amakipe maze batwara ibikombe apere dukunda genda uragahora n'insinzi tugomba kucyakira neza nkuko twakiriye ibindi cyaje mu bindi bakitajya mujya mu bindi. Ndishimye cyane ndabuze n'ibyo mvuga n'ukuri iki gikombe kivuye kuri ariko ndazi yuko Imana yashaka gusa ape igitware kandi Imana iradukunda ndazi yuko Champions League abantu bazotangara ahitaga tuma gikombe international ba shampiyona tuvuyeho intsinzi ayasi Kigali atsinda ndakubwiye ngo ukoze mugati mu ntozi none rwa gikombe kigikombe gitunga abasinga yituye diru eladi muhamed sinzi niba byasaba leta niba byasaba iki byadufasha cyane ariko ni ibintu bibamo ugasanga muje gukina ngo babateze ibikingo simukora ibi n'ibi simugire gute na gute simucaha simwinjire mu kibuga mbere ibintu nk'ibyo bibamo cyane ugasanga abakinnyi bamwe byana bateye pressure nkuko mbikubwiye muri rero baratubwiraga ni mwinjira muze kumanika amaboko muyafatanya gutya mu gihe ikipe iri bubiri mu kibuga muraba muyiziritse nangu firi bubi fita zo gukina rimwe na rimwe mwajya gukina rwose ikipe ukabona muri gukina murayitsinda uko mwiboneye ariko ejo mwabikora ugasanga si bikunze twarabikoze igihe kinini cyane utanabikora bakakurisha bench rimwe na rimwe bakakubwira ngo ntago uri bukine ndibuka hari abakinnyi batakunda kubikora yari njye na Tubane Tubane James bajya kubikora tugasohoka bikagenda bitari ko usanga barawe prefera cyane mu makipe yo mu Rwanda gusa muri aperu nabikinishije nani minsi ngahe wahamara icyo kintu nakubwira kabisa nani minsi ngahe byagorana kugira ngo uhamare n'umunsi babaye babimenye ko wabigerageje icyo kintu cya mbere babuza abakinnyi babo ariko birahaba mu mupira wo mu Rwanda birahaba cyane mbona ari n'ibintu bikwiye gucika kugira ngo umupira utere imbere usanga ari cyo kintu abantu bose bizeye aho kugira wizere imyitozo wakoze bizere ikipe yawe usanga ari cyo kintu abantu benshi bagendera yego rebe dusoza rero ngaho gira ubutumwa bugenera ubuyobozi bwa PL
guhera ku buyobozi bukuru abafana banyu ndetse n'abakinnyi uyoboye n'abatoza. Ndahera ku batoza, ikintu cya mbere abatoza ba Pele ndabashimira, bakoze akazi gakomeye, bari bafite ikipe itari itamenyereye gutwara ibikombe ariko bayibasha kuyifasha tubasha gutwara ibikombe. Ubuyobozi bwo duhora tubushimira, nta kintu na kimwe tujya tuburana ubuyobozi bwacu muri rusange. Nta bantu babagaba cyane batuba hafi, ikibazo cyose dufite baragikemura, yaba mu byo mu masezerano ndetse no hanze y'ikibuga. Igize ikindi kibazo baragufasha, bakabasha kugufasha kubicamo kugira ngo ukomeze witware neza. Abakinnyi rero banje ikintu nabasaba muri rusange, uretse ko nkunda no kuyibasaba kenshi turi kumwe, si bagakinnyi kugira ngo bashimishe abanyamakuru, kugira ngo Axel uyu munsi avuge ngo Jaberi ari hejuru, kugira ngo ejo bavuge Rugangura avuge Ombarenga ari hejuru, Ruvuyange ejo avuge Pierre ameze neza. Tuba tugomba gufokasinga tugakina, umeze neza akadufasha tugatsinda tukanamujyaza umusaruro, ariko umutima tutawushyize mu gushaka gukompeka abantu bahanze. Seka twe harya dusoza, wasinye imyaka ingahe? Nasinye imyaka ine muri APR, umusigaje imyaka itatu. Bivuga ko ahawe miliyoni 45, nibyo na? Aya, kuvuga amafaranga wahawe, urumva ushobora kwicira abandi kontra cyangwa ugatuma bapfa mu mutwe n'abo bifuza nk'ayo. Ikingenzi ni uko ari menshi. Hanyuma abafana abafana rero ikintu nabasaba, kuko ni abantu tuba dukeneye mu buzima bwa buri munsi, bajye baza gushyigikira ikipe yabo, birinda amakuru yo hanze, si bagacika intege, bagerageze kubaba hafi, nibitagenda neza babaze muri ekipe, haba hari impamvu. Haba hari impamvu umukinnyi atameze neza kandi wari uzi ko ari umuhanga. So nicyo nabasaba muri rusange, kandi uretse n'abafana ba Peri n'abakunze umupira muri rusange, kuri abaza ku bibuga ari benshi, tugiye gukina na Sport baje ari benshi, baradutuka bari kugira gute, baragutuka ibitutsi byose bimeze gute, biradushimisha. Twe kubona abantu baje kwitabira umupira, baje kuwureba, biduha morali cyane. Niyo yakubwira nabi ariko ukabona ko wakigikiwe, biradufasha. Rero ikintu cya mbere reka mubasabe mw'abanyamakuru, kera nyitangira gukina abaturage bakundaga bakinnyi, basanga Jaberi nibagiye ahantu abantu bishimye, ariko amaradiyo menshi kubera kutuvuga nabi abantu baratwanze. Uhura n'umuntu mu muhanda ntiyambwa igira gutya na gutya, niwe wawundi igira gutya na gutya, usanga nta rukundo rw'umupira rugihari mu Rwanda kubera itangazamakuru. Kubera itangazamakuru no mu Mavubi mwana bigaragaje rwose muri mu Mavubi cyane muri cyane, ubona ntago bikisa neza kandi birafashanya. Ntago ushobora gufata Amavubi yenda rekanye ku ikipe cyo ngo igiranye na Senegal, birumvikana ko Senegal ni ikipe iri hejuru ifite abakinnyi bari professionnel, ariko nibitangazamakuru bakigikiye ribatera courage, hari ukuntu abaturage bakunda umupira, bakarekezi ba Gatete bagikina abantu barabakundaga cyane cyane, ku buryo ushobora no kumva ukagira ngo bari ba Ronaldo bari ba Messi, ariko ubu abantu si badukunda kabisa. Twikubita gashya nikosore kabisa, turabikwengeye twe nka Radio Rwanda, ubwo n'abandi bumviyeho. Tugushimire cyane Jaberi, wakoze cyane ku mwanya wafashe cyane Jaberi rwose, ndamugurira agacupa zo kuganira n'ufuro ngo dusubize bagenzi bawe, wakoze cyane ku butumire bwacu, turagushimiye cyane muri rusange nkuru wagumye ikintu kuri Radio Rwanda. Yego namwe murakoze, ndabashimiye mwakoze kuntumira, n'ikindi gihe nzitabira. Yes, ni Jaberi Manishimwe, kapiteni w'ikipe ya APR FC. Tujye kuri Sunrise ubwo yagarutse mu kiciro cya mbere nganyije na Vision yitego kimwe kuri kimwe. Katwumve inkuru Olivier tuyishimire yateguye. Sunrise yacu, Sunrise FC, Sunrise, oh oh yes, Sunrise. Byari tariki ya 28 Kamena 2021, ubwo agahinda gakomeye kuva ku mutoza Mugabo Evariste bari batoje umukino wa mano y'ikipe ya Sunrise itsindwa n'ikipe ya Gorilla 2-1. Ijwi ry'agahinda wumvanaga umuturage wa Ndego ni naryo wumvanaga umuturage wa Nyabwishongwezi, bose bashavujwe n'imyaka ibiri bari bamaranye ikipe ya Sunrise mu cyiciro cya mbere. Ikipe yari imanukiye mu maso yabo ngira ngo ubonye iki igitego penalty batanze itariyo umuntu yakiyarinze umupira. Penalty tubonye ebyiri mu minota itanu, nta nimwe baduhaye. Twe ntabwo tumanutse kubera uko turi ikipe idashoboye, tumanuwe nuko amakipe byitwa ngo bateguye, nta kindi kitumanuye. Iyi ntabwo ari Gorilla yari ifite ubushobozi bwo kudutsinda. To twabyarangiye, twamanutse, twarize, turihanagura kuri stade Amabati, twaravuze ati iyi komite ya Sunrise irakemangwa, tubivuze hafi umwaka n'igice birenga. Nyuma yuko tubivuze, urabona igisubizo kivuyemo ni iki ngiki? Iyi ni ikipe yari yageze mu karere ka Nyagatare tariki ya 21 z'ukwezi kwa 8 2016, nyuma yaho mu myaka 7 ikipe yari imaze mu cyiciro cya mbere.
yari yarabanje kuba mu karere ka Rwamagana kuva tariki ya 10 z'ukwezi kwa gatano 2014 kumanuka mu kiciro cya kabiri ku ikipe n'umusonga bakunzi bi ikipe bamaranye iminsi 355 dore ko ari ikipe yari yaramanutse mu kiciro cya kabiri ku itariki 28 z'ukwezi kwa gatandatu. Navuga ngo abantu batamenyereye byaratunguranye cyane binatuma abantu bavuga bati se Adili ari gukina ibiki none by'umwihariko gukinisha abakaseri babiri agakinisha umusore nka Casemiro cyangwa se Mugisha Bonner afatanyije na parfait abantu ntago babyumvishaga ariko ndekereza ko igitekerezo arafite nyamukuru yashakaga ko police abanza kwinaniza iruhe nimara kunanirwa aze gusimbuza nari na mpamvu igice cya mbere cyari navuga ngo cyasaga n'igikonje cyasaga n'igituje cyasaga n'ikitarimo imbaraga nyinshi ku mpande zombi ntabwo harimo rwose imbaraga zidasanzwe bonaga harimo gusa naho bekribra nubwo apeli yanyuzaga mukabona kisa nireje ruho gatoye so igice cya kabiri rero cyazanye impinduka ku ruhande rwa APRFC navuga ngo baje noneho kwa gukina mu buryo bwitonda cyangwa se kugera rhythm mu mukino ariko itiruka cyane barabihinduye baza biruka kuko bari babizi ko kibakoresheje imbaraga nyinshi mu gice cya mbere reka dukoreshe nyinshi nidutangira kurana n'ubundi dufite amahirwe hari backup kuri bench ni nako byaje kugenda wagira ngo rwose bumvaga ibyo mwari murimo hari imuhanga igitego cyageze mu 47 imuhanga 5 bahita bakora reaction bashyiramo igitego mu byukuri babonye kona zigera kurenye hagati y'umunota 45 babonye igitego umva ko hagati y'iminota 5 yonyine 6 barabonyemo kona enye barakwereka nyine imbaraga bari bari gushyira kuri ikipe ya police n'igitutu bakomezaga kuyishyiraho ibi rero byaje gutuma abirangira bahise babona umupira wavuye muri kona uragaruka Mugisha Gilbert arafrapa shot rikomeye cyane pirujya mu izamu ibibonye igitego cya mbere gutyo abita biyishyira noneho muri navuga muri position ya comfort iratuza itangira gukina neza nta pressure kuko yabonye igitego ikajera amadetaye yose hanyuma umutoza Adil atangira gukora impinduka niko kuzanamo abakinnyi nka baruboneka niko kongeramo abakinnyi nka baramugunga araswitchinga ava kuri system y'abatekabire yari atangiranye y'umusore Bizimana Yannick ndetse na Nshuti Innocent noneho ajya kuri mugunga wenyine ahubwo yongera mu mediateur nka ruboneka hagati akomeza hagati hanyuma yongera mu musore nka Niseti ku ruhande avamo Arage kugira ngo arusheho kugenda akipinga possession anaderanga cyane defense y'ikipe ya police by'umwihariko asiga bagama espace inyuma cyane ko bakina defense ya batatu bivuga ngo hari imyanya ku mpande iba yasigaye iyo baba bakabazamutse ibi byatumye APR ihita igira ikintu cyo kugarda possession cyane kumva niba kize imbaraga nyinshi muri median akajya kubakinira navuga ngo batatu hagati agahita agira n'abakinnyi babiri ku mpande none police yo ifite ibyo bibazo by'izo mpande zayo ziri kuzamuka zigasiga ibyuhi inyuma kubakinnyi b'abahanga bashobora gutindana baronka aruboneka ndetse na Niseti kumwataka muremure nka mugunga uri bugongane na ba Faustin byahaye APR kugira ijambo rikomeye ku mukino nubwo bari bafite igitego ntibatumye noneho basubira inyuma ngo polisi nayo ibone ukuntu yakwataka bayisunikira kuguma inyuma igumye inyuma rero n'ubundi cyari ikibazo kigiye gusa nkuko na Babwa Samson yari yabitubwiye mu gice cya mbere nyanga abantu barabyumvise tuganira nawe yari yakoze ubusenguzi bwiza avuga ati n'ubundi polisi yigumiye inyuma ni ikibazo kigiye APR irayitsinda byaje kurangira n'umundi APR ibashe kuza kubona igitego cya kabiri mu minota ya nyuma itwara igikombe cyo itanagowe rwose navuga ko second half yarayoroheye cyane ku rwego rwo hejuru yarayoroheye cyane ku rwego rwo hejuru ariko koroherwa kose ntabwo n'umundi bibuza nyine ko abibona ukundi abibona ukundi bavuga ko koroherwa n'umundi bisa nkaho uyu mukino ari kado bagiye bahabwa n'abakinnyi b'ikipe ya Police Football Club sinzi icyo wabivugaho ku munsi w'ejo nagiye numva amakomments menshi cyane twe tuvi muhanga nagiye numva ibindi bitangazamakuru batangaza bati ni kado za Faustin bati uwo bitaba Kame yitwaye nabi muri uyu mukino wabonaga nta bintu by'imbaraga cyangwa se nta bushake abakinnyi b'ikipe ya polisi bari bafite niko byari bimeze sembo hari ibintu hari buri gitego cyose kibaho kuko habaye ikosa nta hantu haraba gutsindwa igitego hatabaye kukasa rugangura akunda kubyogeza neza akavuga ngo kuburangare bw'umuzamu n'abakosa ba defense ni kitarusange ni ko igitego kijyamo otherwise hatabayemo gutakaza baro undi ntiyayibona ngo ayitsinde hatabayeho nyine ko umuzamu atahagaze neza ngo batere nyine ntago igitego cyajyamo biragoye ibi bintu kuba navuga rwose ngo yari kado kuko police ntabwo twanabivuze mbere mu rugaro rw'imikino nakabyise kado narayibonanye imyitwarire idasanzwe muri ino sezo iremereye
kabamvuga ni police nabonye at least akakanya yagaragaza ibintu nibwire kuye gutya eh mese niba muri match twara bisesengurageze niba muri match 5-0 kare yatsinzwemo match ebyiri ikanganyamo match ebyiri gatsinda imwe muri 5 zaherukaga niba ikipe yebere ku mwanya wa gatandatu niba ikipe mu byukuri grand rendez-vous hafi ya zose zarayikwise ikaba kuba yana kora match wenda ntuma ya zose mvuye ngo yarazitsinze izo za gicumbi yagenganyiriza yo kwa gicumbi ya nyuma yagiye gutsindirwa kwa Espoir ubwo ndi kuvuga match ziri kunzamo ntirwe ndeba ziri kungaruka mako kanya Aris Kigali igikomeye yakoze ari ukunganya nayo ifite abakinnyi buzuye tureke kumva ko kwa Kiyovu itatwaye igikombe biri kuko hari ikipe yahaye APR kuko na Kiyovu turaza kubigarukaho nayo yari ifite ahantu yaba ifite mu biganza byayo birayinanira twajyanye na Rusizi birayinanira yari iri kuri Stade Regional kumwe na Etoile de l'Est birayinanira kwitsinda yashoboraga kuba yaratsinze gasogi birayinanira so details ziba mu kujya ngo munatwaye igikombe ni nyinshi nakwenda simvuga ko katagaruke ku byo n'umundi ariko nta kimenyetso nyembe fitiye adiri yatangaje abanyamakuru avuga ati ntabwo n'umundi match ariyo yonyine igena champion uko yatwawe abana kukuri kuba guhari reka twirengagize ibyatambutse mu mikino yo ku munsi wejo kuko byo twabigarutseho cyane na reaction mwazumvise mu nkuru yacu twabateguriye aho twirebere imigendekere y'i champion kuko yageze ku musozo tayari iyo amaze kumenya utwara igikombe ndetse no menya akanamenyekana o abamanuka ubwo nuko nyine champion n'umundi wayageze ku musozo ku murongo wa telefone turi kumwe na coach Hassan ni umusesenguzi udufasha cyane gusesengura umupira w'amaguru hano mu Rwanda Kocha sana mwaramutse neza. Aramutse kwivigi. Tugwaye kaze mu rugo rw'ikiragaragara. Arakumva neza cyane. Ndakumva Grafle. Hanyuma Kocha sana uyu mwaka urarangiye wa championa. N'umwaka ubona wagenze ute iyi championa hari cyo aba warabonyemo cyiza cyo gushyigikira wenda kizatuma n'umwaka utaha abantu bakomeza kugenda bavugurura. Yego hari bigeranyije wenda na championa yari yayibanzirije uretse ko byanagorana kugereranya kuko ya championa yakinwe mu buryo bugoye yari championa yo muri koroni icyo gihe matsinda amakipe yuka ko club champion yakinwe imikino 13 so byahita bigora wenda ko nakora izo comparaison ariko kenshi muri shampiyona yacu tubona shampiyo kuri dernier journée yego kugera ku munota wa nyuma buri bigishoboka yuko buri umwe abona shampiyona ubwabyo icyo ni ikintu cyo kwishimira icyo wenda cyavuye kuki ntawabica ku ruhande cyavuye mu mpinduka zo kongera karite y'abakinnyi bava hanze kuko niba ikipe zari zemerewe kwarinya abakinnyi b'abanyamahanga batatu gusa ubu zikaba zemerewe batanu nicyo kinyuranye urebye gikomeye cyabayeho muri iyi sezo uko urebye nka Kiyovu yubakiye kuri bari abasore bayo bo hanze wavuga Kiyovu ngo itandukanye na performance zawo kwi muri iyi sezo wavuga Kiyovu ngo itandukanye na Bigirimana Bedin wavuga Kiyovu ngo itandukanye na Ismaile Pitu wavuga Kiyovu ngo muzamire ntumwibuke nubwo ngo byanze bikunze hari ingufu biyongereyemo muri karitsiye y'abanyamahanga ntekereza ko abanyamahanga batanu ikipe yabitekerejeho neza ikazana karite nyayo yizewe kuko buriya buro bw'isi ntabwo ari ko byari umusururu hari igihe ushobora kuvuga ngo ni abanyamahanga gusa kuzaho ngaho hari kontineri hari ikipe zifite n'abanyamahanga icumi ariko ugasanga ntacyo zagezeho nubwo ngo yashoboye kubona batanu beza hanyuma igashaka bene igihugu bandi babafasha urabona ko nta kiyovu aricyo byabifashije
icyo wishimira cyane no musaruro watanzwe n'abakinnyi b'abanyamahanga ukabona ko habaye kuzamuka kwa competition hanyuma hari vice hari ibyiza ariko akaba n'ibindi muri champion ubona bikeneye kunozwa cyangwa se ibyagakwiriye guhinduka kugira ngo tubone umupira wacu uva muri amateurisme kuko iriya aya Ferwafa yavuye kuri amateri ba association ni ibikibona byibanze byagakwiriye kwitabwaho cyane coach Hassan nuko tubiganira akatanya gusa wewe namugiye muri rusange iyo muri rusange nuko champion yacu ndabivana ndagiza gukotinga nyakubahwa ministre wa sporo igeze kuvuga rimwe hambere haravuga ngo sporo yacu ikeneye ibintu bitatu kugira ngo ive ku rwego rumwe ijye ku rundi yaravuze ngo hakenewe ubunyamwuga yego ubunyangamugayo no kubazwa ibyo dukora ubanga mbivuze mu ndimi z'amahanga hakeneye professionalisme urumva yego aribwo ubunyamwuga noneho ubunyangamugayo cyangwa se nuze ni integrity hanyuma rero no kubazwa ibyo dukora ni accountability yego so ibyo bintu bitatu rero ubitereka ukabitereka muri Rwanda Premier League ushobora kubura ibyo icyo utikingamo yego umwanzuro urafashwe na komisiyo y'amarushanwa yanzuye ko umwanzuro yari afashe mu nama yo kuwa 13 Kamena 2022 uteshejwe agaciro kubera ibindi bimenyetso bishya byagaragajwe komisiyo yemeje ubusabe bwa Muhanga Football Club nta giciro yemeje ko ubusabe bwa Muhanga Football Club nta gaciro bufite kubera nta bimenyetso komisiyo irasaba ubunyamabanga bukuru bwa Ferwafa kumenyesha ikipe ya Rwamagana City Football Club ko ariyo izakomeza muri kimwe cya kabiri kandi bakumvikana igihe gikwiriye bazakinira umukino bityo komisiyo yemeje ko Rwamagana City Football Club igomba gukomeza gukina kimwe cya kabiri nkuko yari yabitsindiye Digital signed by Gasana Richard umuyobozi wa komisiyo ishinzwe amarushanwa aha rero niho mwabavandimwe mu muntu yibaza abantu bagiye guhindura inyandiko banasaba n'abandi guhindura inyandiko ikintu cyabaye ni CSDK mu makuru naje kumenya kuwa gatanu ninjoro nuko imere nkuko binagaragara hano muri no raporo zaroherejwe nyuma y'umukino nyuma y'umukino kwa uko bisanzwe bikorwa nuko bisanzwe bikorwa iyo umusifuzi yaje tariki 23 ya komiseri tariki 24 imere zoherezwa komisiyo y'amarushanwa zikanoherezwa komisiyo ishinzwe imisifurire urumva imeri zoherejwe tariki 23 na tariki 24 muri komisiyo y'amarushanwa ya Ferwafa zarasibwe zose urabyumva komiseri hari w'abasifuzi niba ari uko ari umusaza angana n'ugeze ibumoso bwanjye uwe ntiyazisibye komiseri Aaron zari zigihari urumva izoherejwe mu basifuzi kwa Emery no kwa Aaron ariko za komiseri ubanza umusifuzi wari atarazohereza simbizi icyakurikiyeho rero Rwamagana mu gukomeza gushimangira guhagarara ku maguru yombi ivuga ko umukinnyi wabo atigeze abona ikarita y'umuhondo ku mukino bahuye na Nyagatare Football Club byanagezaho hitabazwa impuguke muri ibi by'ikoranabuhanga IT iraza ijya muri emails z'aba bantu umusifuzi akavuga ati email nayo nohereje bakamuga ati fungura email yawe akayifungura imuguki kajyamo imuguki nyawe original ariko para indi yawe oya ni imuguki imuguki ngikoranabuhanga ikajyamo papa email ikayigarura ngo arabidiritinze bikagaruka
Mu muri zakomba mandi kwavugaga uribuka ko hari inama yo gushaka imiri zabuze. Abantu bavuga bati ariko ibyo bintu murimo so kwisekereza abantu. Nyamara imiri zari zabuze. Barafungura muri komisiyo y'amarushanwa. Imiri birashe. Komiseri nabo bari bari kumwe nta kindi bwo bari baraho bose barumirwa. Icyakurikiyo rero ni ukwibaza kuri aba bantu, kuri aba bavandimwe. Twebwe tuba tumaze igihe kinini muri ibi bintu benshi tuba twarabaye inshuti. Aya makosa bayakoreshejwe ni iki? Yo kuzimanganya ibimenyetso nkana no kuzana ibindi bimenyetso bitari byo. So bisobanura ko hari icyo nyine bari bashakaga cyo bavuga nti ni polisi yaya mazina atubona ari abantu baba patron urumva tubona ari abantu baba boss baba bari mu kibuga baje kurangiza umuhango ubona nta nyota yo gutsinda nta shaka premier wenda ni ijana sibyo wenda kuri iyi match nini sinekereza ko polisi ari n'ikipe iri bujye gutega apiri tuvugishije ukuri kuyitega mu buryo bwa ngo prime ngo turayikubagata ariko nabo bafite ibyo batakaza kujya kumva ku ikipe ya polisi yabaye ya karindwi in the middle of the table niryari sitaza n'intego z'igikombe k'imyaka ishize ntacyo twarahahingutse iki nimwe amakipe ataba motive ntazi impamvu nanjye ntakubwira impamvu byari nibyo abantu bavuga muri friendly forces ukajya kubyumva kuko polisi ntifite ubushobozi bucarenje nga apiri niba bahurira ku isoko